isomo byagenze Ni bisanzwe papa. Okay, ndani iryo kote mu nzu hari ikiko ngiye kwitabira. None se papa nawe? Angikize. Najyaga nyemerwa kugeza ko kuvumba ahantu ngakura. Gicumuna n'amagambo ubwira so shaka. Aha. Nope. Papa va muri ibyo ahubwo ngufite inkuru nziza. Kagiye ururera. Papa ntabwo uzongera kungurira amakaye. Kubera iki? Nta nubwo uzongera kungurira iniforume. I know this year's girl. None se mwana wanjye wabonye buruse? Papa nasibiye. Ikira mari yibyaye ikibazo irakirika. Nabanza nk'ikijumba basunyereye ku musanga. Mwana wa. None se papa nabaneye nk'igiti cy'ijumba kitakiye nabi. Oya mwana uteye iboga. None se papa nabanza nk'umuntu yisize mu korogo ikanjabuka. Reka mwana wa. None se nimba ari ibyo kuki abantu benshi bambwira ko nsa nkabo. Ayo cyane by'iminsi biratunaniye. Ariko papa kira kamahana. Erega nagomba nkwanze mwana wanjye. None se papa mubaze. Bazasha. None se papa ko nabyirutse mbona handi agahubaka amataje wambwira impamvu tuba muri aka karo. Izina sijyana abanyogokuru utangiye kuzisenya ukenyeje wa mwana we. Wese igihe nabanyagokuru koko. Ariko papa akamugira inama. Sibye njye nawe tubizi gusa nazagera ndi umuntu ubwira ko ufite. Mwana wa nawe ni Uganda. Mwana wa ibyo nakubwira menye ko ubukwe bw'umwana kwicwa n'umwirata. Afana bacu nimba mwatwishimiye mukoresa za ubasiye Urashaje koko. Nimba mwatwishimiye ka subscribe and share kuri Zindaza Comedy.